Suhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi babirakoreka, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose. Mubyumve ko mbashimira kandi cyane mbikuye ku mutima. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma ntibashyashya kwica nayo birakoreka, ikaze cyane nanone. Hari ukuntu unazengerezwa n'icyangiro, hahandi ugira ngo ni kashe bamushyizeho. Iyo umuntu afite icyangiro, njya nkunda kubabwira ngo niyo uhinze abandi beza, kandi imirima yegeranye, mwarakoze bimwe, mwarafumbiye kimwe, mwaritaye ku myaka kimwe, wowe urarumbya bo bagasarura. Iyo ufite umuntu ugutongeraho icyangiro, umuntu mubana mu nzu arakureba akumva umuteye iseseme, abo mukorana mu kazi bakakwanga. Rero icyangiro bagitongera ku muntu mu buryo butandukanye. Hari abafite ibyo bakoresha bitandukanye nibo babizi, ariko hari n'ubundi buryo bakoreshamo amafoto. Ni byiza gupostinga, ariko igihe urimo ubona bitari kugenda neza, mushatse mwajya mureba ukuntu mubigabanya. Uretse ko ntabwo tuzareka gupostinga ngo ni ukugira ngo batatwangiza. Abagome siko ari cyo bavukiye gukora, ni ukubaha akazi. Ariko kandi nanone niba ubona utari mu bihe byiza, uretse gushyira ubuzima hanze, erega reka mbabwire, njye mbabwire ni ibintu byose bizamukira ku ishyari. Kuba umuntu yareba amafoto yawe wasohokeye ahantu heza, wasohokanye n'abawe mwishimye, ishyari rirazamuka, akagenda akagira ibyo akora, dore ko batajya babura ibyo bakora ku bantu. Kandi sinzi, wagira ngo ni uwabagize indungurutsa, hari bahora barunguruka buri kantu kose umuntu ageze, intambwe ateye, ibiki byose. Kandi reka mbibire n'akandi kabanga, hari abantu mu buzima bigize ncakura, bigize inyarigenge muri make, ku buryo aba ashaka kumenya akantu wakoze akari ko kose, kuva kuri A kugera kuri Z. Ugasanga arakubaza, none se iyo wambaye neza, uba wambaye utundi se kanaka ko mukunda, nagukunda wambaye icyo gukunda, wasokoje ute, gukunda byagenze buri kantu kose, none se wa mushinga wawe uzawutangira ryari? Uzarebe ko nubimubwira, uyu muntu uhora amenya buri kantu kose, nutangira uzangaye. Ahubwo ushobora kuwutangira kuko abantu si bo Mana, ariko se badindiza gahunda z'abantu byagenze guteze, suko baba bazimenye. Uretse ko ntago twareka kuvuga ibiturimo cyangwa ngo tubwire abantu gahunda zacu, neza ko tutareba mu mitima yacu, tuzajya tubibabwira nyine, Imana yonyine ikora ibyo. Ariko kandi nanone ni ukugira amakenga, ni ukuvuga ngo niba umuntu yarahuye n'ingaruka bitewe n'ikintu runaka, ubutaha no kujya mugira amakenga si byo byiza. Nanjye ndimo no kujya tugira amakenga, uretse ko nk'uko njya mbibabwira, Uwiteka ajya tubera amaso amakenga se tu. Hari igihe ubura aho uhera, cyane ko bene aba ngaba baniyoberanya ku muntu ari bamwe ba hafi. Rero iyo bigenze gutya, ufite icyangiro, nabigishije uburyo bakoramo isabune butandukanye. Iyi rero nayo muzayigerageze, muzambwira. Hari ukuntu ufata isabune isanzwe, noneho ukaba wakora ibishoboka byose ikaributote ikaba nk'umutsima, ukaza gushyiramo umunyu ukavanga nyine, bari nk'ikintu cy'igitsima kiri aho ngaho cyoroshye, noneho ukaza gushyiramo n'amavuta ya shiyambata cyangwa se beri do karten. Njya nyibabwira, mu magurira atandukanye zirahari, ntago arenga amaduka, ariko amaduka abona ko akomeye arenga atatu utarayibona, iziraboneka rwose pe. Hanyuma ukabivangira, wenda ugafataho nk'ikiyiko kimwe cy'ayo mavuta, ugafata wenda nk'umunyu, ubaye byiza ushobora gukoresha uwo mu gikoni cyangwa se uwo mu nyanja, noneho ukawushyira mu mazi ukayenga, noneho yamazi akaba ari ushyira muri ya sabune, noneho ukaza kubyegeranya neza byose, ukabiha agaforume keza, ukabishyira nko mu gaporte savo, noneho ukayireka ikamara nk'iminsi itatu, ukazajya uyikaraba. Nshuti yanjye, icyangiro kiragenda pe. Nshuti, niba hari ikintu
kiryana kibaho ni icyangiro, niba hari ikintu kigenda ukagira ngo nticyanigeze kikubaho ni icyangiro, ahubwo ni uko umuntu aba atazi uko bikorwa, ugasanga warivuje impande zose byaranze byahe, umuti uwufite mu rugo. Hanyuma se cyangwa nanone ukaba wakaraba amazi ya coconut mu biganza, ashobora kuyafata ari inka ya coconut imwe cyangwa inazi niko yitwa mu Kinyarwanda, ukayashyira nko mu gacupa none ukaba wayakaraba nk'iminsi itatu cyangwa ine, kuko coconut ntago zihendutse ku buryo umuntu yabona iya buri munsi, ishobora kubikora iminsi irindwi, ishobora nko gukoresha ebyiri zirahagije rwose ukabikora iminsi irindwi, haboneka impinduka pe. Mwakoze ku bantu nanjye ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.